Urumva? Ariko manzi, koko naho bigezeho n'umukozi wawe musigaye musangira abakobwa? Nakubwiye ati narahindutse, ibintu by'abana byo kwiyandarika njye narabiretse. Witeguye gutangira amasomo? Ndagukunda cyane rero. Dore uyu ni chéri. Sinasasa kubera ko mbega nsasira. Umva nkubwize ukuri. Mbabarira rwose nawe w'ingoga. Nkubwize ukuri. Ese burya ni uko ababosi b'iki gihe? Wanicaye. Oya. Umva nkubwize ukuri nyine, wanicaye igihe kirekire rwose, ntakubeshye. Igihe kirekire se ni ukuvuga iki? Rwose, Ya nyine. Rwose. Biriya byaba Urabona ukwisanzura ndi nk'uko urabona bivuga, ariko mfite n'umubiri rwose, mfite n'umubiri. Umubiri. Wanicaye igihe kirekire rwose, Umubiri? numva nkeneye nyine jigijigi nyine. Erega nawe urantererana. Reba abantu batatu bose untererana. None harya iwanyu ntimwacwezaga? Guceza? Gucweza. Noneho mazi ndamwica pe. Umutipe anteye inda anyihakanye, ntabwo byumvikana. Nubwo mfatiranye aribwo bwa mbere ntibikora, siko wagira ngo urimo batayo y'abakobwa 100. We! Bahamagara rimwe mu gitondo, saa sita nimugoroba, byabaye nka kirente biyotike ngendwa. Uhaye iminota 30, ubu se akanya irarangiye. Ubu se koko utabeshye iminota Wowe winjira mu nzu.